hadaciyeho n'iminota 2 amatara yahise asubiraho ariko yaka mu bundi buryo nyine ntari nigeze mbona kuva twahagera. Ubwo nahise mbona bakobwa bose bari bambaye ya makanzu maremare meza baje ariko bahinduye uko bagaragaraga. Ubwo noneho ibyo ndi kubona mbona ameze nk'uri kurota. Kuri iyi nshuro nibwo nari mbonye ko ahantu ndi atari mu gihugu rwose navukiyemo. Ubwo numvise nikanze rwose bitewe nuko kubona bakobwa beza bose bambaye udukariso n'udushumi tubafasha amabere gusa, ahandi hose rwose hari hanze hagaragarira buri wese. Ubwo niko nari nyambaye ya maske. Umukobwa twari kumwe yarabyamenye nyine ko nambaye, sinzi uko yamenyaga, kunabonaga wagira ngo ntiwamenya n'umuntu, gusa bo ntago babaga bambaye za maske. Ubwo natangiye kwibuka uko mama yambwiye mbere yuko ngeraho, nibuka ukuntu yambwiye ati Michael tebuke abashyitsi badusengere. Nibuka ba John na Derek banzanya aho hantu ariko nkaba ntakiri kuhababona. Mbese ibitekerezo bimbana byinshi, bimbane yarara pe. Ndumirwa mu gihe nkiri kwibaza ibyo. Kubera ko wakoze subscribe ndagusuhuje kandi ngo haye ikaze kuri Ep Media. Niba nawe utarabikora ndagushimiye ko bikoze ubu. Ndagusuhuje rero kandi nguhaye ikaze kuri Ep Media nanone nk'uko usanzwe bimenyereye. Uyu munsi nkaba ngiye kubwira inkuru nk'uko nyine usanzwe ukurikira inkuru zitandukanye hano zagiye zigira ibyo zihindura cyangwa se ishobora kugira icyo igufasha mu buzima bwawe unyuramo bwa buri munsi. Uyu munsi rero inkuru tugiye kuvugaho ni inkuru ya Michelle ndetse na Bella cyangwa se Michael and Bella. Uyu munsi rero inkuru ndi bukubwire tuyitangiriraho nari nicaye ndahantu nagiye ku mazi. Aho nari nicaye rero haje couple y'umugore n'umugabo ndetse bafite n'abana babiri bakiri bato rwose, ubibona ko ari bakiri bato. Ubwo ngubwo umugabo yasanze aho nyine nari nicaye kuko mama w'abana we yari yagiye kubitaho nyine aho bari ku byicundo hakurya aho twabarebaga, aho nyine yari ari kumvisha abana b'umunyenga. Ubwo umugabo yansanze nyine ndi kwinywera agasoda nticaye njyenyine, maze ambaza impamvu nyine ntari kunywa ku gasembuye nk'abandi bantu bari aho hafi nyine aho twari turi. Ntangiro naramubwiye naramusuhuje ariko mubwira nyine nti nuko nisanze. Nabwiye nterega ntabwo abantu bose zibaryohera, ntabwo banywa, hari nabo nyine ziryohera ariko bakagira nyine igihe cyo kuziruhuka bakazirekaho gake nyine bitewe n'impamvu. Umugabo nyine wari umugabo ubona ko atuje, wishimye mu mutima rwose, wishimye ugwa neza. Umugabo arambwira ati n'ubundi rega nta kibazo cyazo kuko rwose ntacyo nyine kibi ngiye nazibonyemo, turaziminika yego ariko nyine ni bya bindi nyine ngo ni imfura inywebwa n'indi. Narasetse cyane maze ndamubwira nti n'ubundi rega nta kibi cyazo, ahubwo ikibi nicyo nyine yo ubwayo ishobora kugukoresha. Ubu twari twitegeye nyine aho umugore we cyangwa se umuryango we wari uri gukinira, nyine n'uvuga birumvikana n'umugore we n'abana be. Bari abana babiri b'abahungu bakiri bato, ubona ko harimo umwe mukuru gato ariko nawe utaregera hejuru, utararenza imyaka byibura 6 cyangwa 5, ndetse n'undi wari mutoya ubona ko rwose wakiri muto cyane. Bari hirya yacu rero twatubitegeye tubegereye. Ubwo yabaye nk'uri kubitegereza cyane, mbibonye nyo ndamubwira nti ariko mukuri ufite umuryango mwiza pe. Yakomeje kubitegereza atavuga nanjye atansubiza. Haciyeho umwanya nyine arambwira ati nukuri urakoze cyane, ari no guseka. Ahubwo nyine bazana kandi gasoda rwose baguhe winywere rwose umanura inyota. Naravuze nti terega twibura ntitunanywa nyinshi ntago, kuko nyine ubundi urebye n'ubundi ntaho tuba twagiye tuba tukihari. Yarambwiye ati wa muntu we rero buriya urebe Imana rwose irema nyine ibintu byinshi. Numvise abaye nk'unzimije mu magambo, ni kuko umubaza nti ubwo se ukaba ushatse kuvuga iki se? Nawe arambwira ati rega nturebe uriya muryango wanjye se? Nanjye nti nukuri rwose muri beza pe, ujye ubasohokana kenshi, dore rwose biraba n'ababiriye cyane ko mbona n'amikoro ntacyo muyaveba, Imana yabakozeho riraka. Umugabo yarandebye araseka arambwira ati rero buriya mu buzima nta kintu cyiza ngo gihubuke mu kirere byako kandi gihite kikubitaho ngaho. Nanjye ndamubwira nti ushatse kuvuga iki se noneho kutansobanurira ibyo wambwiye mbere? Ubwo noneho ndamenya ushatse kuvuga iki. Yarambwiye ati buriya ngiye ureba ndetse n'uyu muryango wanjye rwose twavuye ahantu kure cyane mu buryo bw'igitangaza. Ndamubwira nti none se kunteye amatsiko
umugabo yahise ahindukira akura amaso hirya aho nyine twari twitegeye umugore we n'abana bari bari gukinira mu byicundo nyine bishimye cyane basakuza, maze arandeba dore ko nawe nyine yari ari kunywa ku gasoda nk'akanjye, aranyitegereza arambwira ati sinkuzi ariko ndumva twaganira. Ndabwira nti erega buriya abantu twese tugenda tumenyana kandi igikomeye nyine ni ubumuntu buduhuza, naho kuba tuziranye kuba tutaziranye urebye rwose nta kintu gikomeye cyane kiba kirimo ko abantu baramenyana. Nahise mbona yishimye yarisanzura maze arambwira ati njye nitwa Michel cyangwa se Michael, wanyita uko ubishaka. Nanjye nahise mwibwira, ubwo tuba dutangiye kuganira rwose nk'abaziranye twisanzuyeho. Ibiganiro byacu rero byose byaroroshye rwose kandi byari biryoshye. Nibwo yatangiye kumbwira inkuru ye mu buryo bweruye, ubwo Michael abarambwiye ati njye mu myaka 6 ishize rero nari umucuruzi rwose ncururiza mu mujyi, ndi umucuruzi usanzwe udafite ibintu byinshi ariko bitari na bikeya. Nari mfite iduka ry'imyenda ariko nyine ritarimo amafaranga menshi, nibwo nari nkitangira ariko nyine nta nubwo ari makeya. Nabyukaga rwose mu gitondo nkajya gufata bisi kuko nyine ntabwo nari gukoresha moto cyane bitewe nuko nyine nashakaga kugabanya dépenses z'amafaranga nkoresha nyine nk'umuntu tutangira business. Mu rugo rwose iwacu papa yari yaranze kumpa amafaranga menshi kuko yashakaga ko nyine nkoresha make, akareba niba kuko hari icyo nakigezaho cyangwa nakimarira atarinze kumpa menshi ngo nyahombye. Ubwo nageraga muri gare saa 2 za mu gitondo ngafata bisi nkerekeza gucuruza imyenda n'inkweto mu iduka ryanjye nari ntangije vuba mu mujyi. Ryari rinini ariko ritari na rinini cyane, ariko nyine nari mfitemo utuntu nyine abantu bakunda cyane, nagiraga abakiriya. Nari umusore rwose ukishakisha ariko nyine nturuka mu muryango ukize cyangwa se bakunze kwita ko bifite. Nta kintu twatubuze mu rugo rwose kubera uburyo papa rero ateye, twakuza tubwira ko amafaranga ye rwose atari ayacu, ngo nyine ngo tugomba kwishakira ayacu, twayabura tugasara nyine nk'abandi bose. Nibyo bintu yakundaga kutubwira tukiri bato. Ubwo rwose mu by'ukuri nakoraga buri munsi dore ko aribwo nyine nari nkirangiza kwiga. Nari mfite inshuti nyinshi, gusa nyine zari inshuti zitandukanye mu migirire. Nari mfite inshuti zidasanzwe za hafi cyane magara ebyiri, ubwo umwe yitwaga John undi yitwa Derek. John na Derek ndetse nanjye twari abasore rwose b'inshuti zo ku rwego rwo hejuru. Gusa nyine buri wese yabaga ari busy mo gake, ariko igihe cyo kubonana kwacu ntabwo cyari kubura pe, twarabonanaga rwose, twarabipanga tukabonana. John yari afite business ruti yacu kuko nyine yari afite we n'amafaranga, afite stock y'inzoga, mbese ibyo bakunze kwita liquor store zifite ahantu hatandukanye, yari afite 3. Yacuruzaga nyine inzoga z'ubwoko bwose, izihenze izidahenze z'amoko atandukanye, y'ama whisky, ama wine n'izindi nzoga rwose nge ntigeraga amenya n'ubwoko bwazo. John rero urumva yari afite amafaranga menshi kuko nyine yaraturushaga, kuko nyine we yahoraga ari kwakira amafaranga muri business ye. Liquor store yari nk'akabari kuko hasohokeraga abantu b'abakiri bafite amafaranga menshi kuko inzoga ze nyine zabaga zihenze. Derek nawe yari akiri umusore kibiwabo, nyine bari bafite amafaranga menshi rwose kurusha amafaranga y'iwacu ndetse n'iwabo John, dore ko John w'iwabo batari banatuye hafi yaho twadutuye nyine njye na Derek. Derek yatwaraga imodoka z'abazungu kuko nyine papa yari afite ikigo gitanga serivisi zo gutwara abantu bavuye hanze bagatembera hirya no hino mu gihugu. Ubwo nyine njye na John twabonanaga kenshi, ariko Derek we yagiye mu ntara, agiye mu misozi, ahantu nyine abantu benshi babaga baje gutembera mu gihugu babaga bagiye. Gusa nyine Derek iyo yabonekaga byabaga ari ibindi, byabaga ari ibirori, dore ko cyane cyane yakundaga kuboneka muri weekend. John na Derek bari abasirimu kundusha pe, ntago nakubeshye, kubera ko njye nakuze mu rugo bankanira cyane. Hari ibintu byinshi rwose ntabaga mfiteho ubumenyi, ariko nyine nkagerageza kwisanisha nabo mu rwego rwo kwanga nyine kubasebya. Ubwo igihe navaga ku kazi nanyuraga nyine mu kabari kwa John tugasangira tukaganira, ariko nyine kubera njye ntanywaga inzoga urumva yabaga nyine yanshakiye udusoda two kwinywera, maze twasoza nimugoroba bwije nabaga naniwe gahita nta nyine nkajya mu rugo. Akenshi nyine bwabaga bwije cyane kandi nyine urumva nawe nabaga mfite stress nyinshi cyane. Derek ni umuntu rwose wakundaga ibintu byo kuryoshya ku rwego rwo hejuru ndetse kuturusha njye ndetse no kurusha John. Yari umusore rwose utari kubona yaryama imbere ya saa 9 z'ijoro cyangwa se z'igitondo, kandi rwose mu weekend yose. Ubwo njyewe akenshi nabaga nyine naniriwe ndetse niriwe mvugana n'abantu, nserera n'abantu, urumva ibintu byo gucuruza inkweto, imyenda, abantu wakira benshi, abigera kubaza ntibagure,
ibintu nk'ibyo nyine nibyo nabaganiriwemo, ariko niko kazi nyine narahisemo, numva naratangiye nanjye gushaka ka business, nibyo nakoraga. Ba Derrick na ba John nkabasiga nkitahira, nkagenda mbere y'amasaha nkigira kwiryamira mu rugo. Mu by'ukuri twakundaga gusohoka pe, twarasohokaga cyane, ariko nyine njyewe nabaga nyine nabatengushye kuko ntanywaga inzoga urumva, kandi nyine inshuro nyinshi nagiraga ngo mbigerageze bikanga, zangwaga nabi cyane pe, nkaruka nkabura ikintu nkora, mbese nkabura imbaraga, urumva ntago nari kuziteza cyane. Mu rugo iwabo John bari abantu batabikomeza cyane, kuko nyine ababyeyi be bari bamaze kugera mu zabukuru, kandi rwose pe bari bakuru urebye, kandi n'abakuru be rwose babaga bibereye mu byabo, muri business zabo, mu ngo zabo. Bamwe bari bafite abagore n'abagabo, abandi batarashaka bibera muri za business zitandukanye nk'uko John nawe byabaga bimeze. Umunsi umwe rero nari nkiri mu kazi, hari kuwa gatanu ku mugoroba nka saa 12 urumva z'umugoroba, kuko nari natinze nyine gufunga bitewe n'abakiriya benshi nari nageze uwo munsi. Twari mu minsi mikuru turi gusoza nyine umwaka, abantu benshi bari kugura imyenda, inkweto, rwose nari mfite abakiriya benshi muri iyo minsi ku buryo ntabashaga kuboneka. Abantu urumva baba bari kugura ibintu byinshi bijyanye n'ibyo ncuruza, kandi nyine bishimye iminsi mikuru, urumva nawe abakiriya baba bahari nta gutaha nta no gufunga. Ubwo munsi nibwo nari nakoreye nyine amafaranga menshi kuva natangira ka business kanjye, kuko nyine nari ngiye kukamaramo hafi amezi nk'icyenda nyiri gushakisha abakiriya. Uwo munsi rero nakoreye amafaranga menshi, bituma nyine ninda mu kazi cyane. Nari umusore rwose ugira amahame, ndakunda kuyagara cyane, numvaga ko nyine nzakundana n'umukobwa gihe nzaba mbasha kuba namubonera ibyo yifuza mu buzima bwe, kandi nyine nkabibona bitangoye cyangwa mubera umutwaro. Numvaga mbere na mbere ngomba kubanza gukora cyane nkishakisha, nyuma yaho nkabona nyine gukundana n'abakobwa ariko mfite amafaranga kandi yanjye nishakiye ataraya data. Ibyo bintu rwose numvaga ko ariko nyine nzabaho, ariko nyine nkumva nyine ni nabyiza, kuko nabonaga abantu benshi bajya mu nkundo bagatandukana n'abakunzi babo kubera batabona ibyo babaha bihagije. Nkumva nyine izo stress njye ntabwo nzazikora cyangwa nzigendereho, kumva nateshwa umutwe nuko umukunzi wanjye yabuze amafaranga. Gusa nubwo ari iyo myumvire nari mfite, ntabwo rwose iyo myumvire yanjye nta na gato nayumvikanagaho na Derrick, ariko John we nyine twahoraga tubipfa rwose, bigo byari binarenze, ibyo bintu nyine ntabwo babyumvaga. Ubwo nari nkikubwira nyine iby'uwo munsi wo kuwa gatanu ku mugoroba, mbese ni umunsi wa mbere udasanzwe, ko nibwo nyine ibyo nabonye byari bimbayeho. Ubwo nkiri kumvikana n'umukiriya wa nyuma kugira ngo nyine ko nendaga gufunga, numvise telefone impamagaye, ndebye mbona ni Derrick uri kumpamagara. Ubwo nibwo nahise menya ko Derrick aribwo akigera mu mujyi avuye mu ntara, dore ko nyine yatwaraga ba mukerarugendo impande zose z'igihugu, ntabwo wari kumenya ngo ari hehe cyangwa ageze hehe. Ubwo telefone sinayitabye, kuko nyine ikintu cya mbere nubahaga ni umukiriya wanjye. Ubwo maze guhereza umukiriya wanjye inkweto yari amaze nyine kugura, namusezeyeho, maze mbona guhamagara Derrick ngo numve icyo yanshakiraga. Derrick ntabwo yanyitabye, ahubwo nyine maze gufunga aho gato nyine ngiye gutaha. Ubwo byari bibaye mu masaha saa 9 z'ijoro, nahamagawe na John, ariko mpita mwitaba nyine kuko urumva nari ndi mu nzira nerekeza muri gare kugira ngo mfate imodoka ntahe. John barambwiye ati mwana uri hehe ko twakubuze? Ndabwira nti nari nagize abakiriya benshi mwana, ariko nyine ndi no gutaha ntugire ikibazo. Ubwo John barambwiye ati ntushake rwose ntunyure iwanjye kuko nahasize wa mukobwa, ahubwo nyine uhita unsanga hano kwa Derrick we mu rugo, aba ariho unsanga kandi hute. Yabivugaga numva avugira hejuru cyane, abarankubye nta n'ijambo rimwe mubwiye. Ubwo nahise mfata akamoto kuko bwari bwije cyane, nari mfite amafaranga menshi urabyumva, imifuka yari yuzuye, nari nacuruje rwose uwo munsi pe, nari nacuruje kandi nungutse cyane. Nabwiye umumotari, ubwo nahise nyine mfata umumotari ndamubwira nti banza ungeze mu rugo, kuko nyine nashakaga kubika amafaranga nacuruje mbere na mbere, nkabona nyine kujya kureba inshuti zanjye John na Derrick aho kwa Derrick nyine aho yabaga. Ubwo motari yarankundiye rwose, arihuta cyane, moto ayiha umuriro, mba ngeze mu rugo rwose tudatinze. Ngeze mu rugo nasanze mama ari muri salo, mu rugo hari abashyitsi, ariko papa ntabwo nyine we yari ahari, yabaga yigendeye. Ubwo numvise hari abantu benshi bari gusenga muri salo, dore ko nyine iwacu bari abantu bakunda gusenga cyane b'imbere cyane rwose. Nyine urumva natwe niko twari twarakuze badukanira cyane. Nahise nyura inyuma ninjira mu gikari njya mu cyumba cyanjye. Ubwo niko Derrick na John babaga bari kumpamagara rwose ngo ndi hehe, ngo natinze, banyohereza message n'ibiki. Ntabwo rwose nabitabaga, ahubwo nyine banyandikiraga ubutumwa bwinshi, nanjye nkababwira nti ndaje ndi kuri moto. Ubwo amafaranga narayafashe ndongera ndayabara,
ariko mbonye biri kuntinza cyane kuyabara mpita nyashyira muri tiruwari nyine y'igitanda cyanjye mu cyumba cyanjye, ahubwo mpita nambara indi myenda ngo nigendere. Uko ibyo byose nabikoraga nihuta cyane mubagurika, mba ndasohotse ngeze ku muryango nkubitana na mama. Mama arambajije ati Michael mwana wanjye ugiye hehe ubu ngubu? Nanjye nihuta nabwo nti mama yigiraho rwose aho ngiye ntabwo ntindayo, reka ngende rwose ndi kwihuta. Mama ati none se ko narimbwiye abashyitsi ko nguraje ngo basuhuze kuko mushiki wawe yarambwiye ngo watashye, ubwo ndababwira ngo iki rero? Ndambwira nti mama rero ubabwire rwose ko tutahuye rwose, wabwire ko ndahari kandi umenya ko ndi kwihuta pe mbabarira. Ubwo mama yari ahagaze mu muryango werekera nyine mu gikari ko niho ashakaga kunyura, ashaka ngo njye gusuhuza abashyitsi muri salo. Ni ibintu rwose nangaga runuka kandi rwose nabitinyaga njyewe ubwanjye. Nari umusore umeze nk'utinya abantu benshi ariko nanone uzi kwihagararaho mu buryo bwe, cyane cyane nyine ku buryo utari kurinyuzamo nyine ngo umenye ko ngira ibintu by'isoni. Ubwo nabonye mama ari kuntinza cyane, ari nako ba John bampamagara, babwiye mama nti mama ndabasuhuza rwose ngarutse ntabwo ntinda ahantu ngiye rwose. Ubwo mama yampaye inzira ariko nyine arambwira ati utebuke Michael, utebuke rwose ntutinde dore rwose kuko baraza no kudusengera twese hano mu rugo urumva. Ubwo ibyo byose yabivugaga avuga ngo urumva, njye nari namaze kugira rwose kure, narenze mu rugo, narenze igipangu, gusa nyine nabyo yambwiye narabyumvise. Ubwo byari maze kuba nka 2:30 z'ijoro, mba mfasha akamoto kangeza kwa Derek. Ngeze kwa Derek nagezeyo nka hafi 3:00 zenda kugera. Ubwo ngubwo mbona John na Derek bambaye ibidasanzwe begamiye ku modoka nyine ya Derek. Nabaye nk'ukubiswe n'inkuba, mbaha peace nyine ndabasuhuza ngo mbaha ama big up. Ubwo baba barantutse cyane bandakariye rwose ngo nabatindije, ariko nyine ndababwira nti rwose byambayeho nagahumamunwa rwose, nagize abakiriya benshi, ngira umunsi mwiza nubwo nananiwe, ariko nyine byari byiza kuri njyewe. Narababwiye nti se noneho tugiye hehe ari kuwa gatanu, turi kujya hehe ko uyu munsi atari kuwa gatandatu mwibagiwe? Derek ati uyu munsi ni show bro, uyu munsi ni show. Ubwo numvise ntari kubyumva neza, baza John mbwira ibijya mbere mwana, ko mbona mwiyambitse neza cyane bimeze bite? Ubwo Derek sinzi uwo yahamagaye kuri telefone arambwira ati muze tugende. Ubwo nari ndaho nyine ndi mu rujijo, ako kanya nyine mbona twari hanze, mbona mu nzu kwa Derek hasohotse abakobwa 3 beza bateye neza cyane rwose. Ubwo umukobwa umwe yari yambaye agakanzu korohereye cyane kagufi rwose ubona katamufashe kamurekuye, undi yari yambaye agakabutura gaciyemo hafi rwose gacimbuye hafi n'urukenyerero, matako yose ari hanze, ndetse n'agapira kagufi kadakingirije umukondo. Nyine nkomeza kureba ibyo nari ndi kubona aho ngaho, ngo hahise hasohoka undi mukobwa nawe wambaye akajipo kagufi rwose, yambaye n'agasengeri kamufasha amabere, gusa nawe umukondo wari hanze. Ubwo John wari wicaye mu modoka we kare yari yamaze no kuyigeramo, yahise asohoka aravuga ati bakobwa beza ubu munsi ni show, buri wese ahitamo umusore yishimiye maze tugende. Ibintu nari kubona nabonaga nyine ari ibintu bidasanzwe. Ubwo nari meze nk'umuntu nyine utazi biri kuba, kandi ntabwo nari gukomeza kubaza nyine ba Derek na John nyine bijya mbere kubera ko nyine abakobwa bari bamaze kuhagera, kandi urumva ntabwo nyine byagaragaraga neza, nari kuba nyine meze nk'umuntu utazi bigezweho cyangwa utari umunyamugi. Niyo mpamvu rero nahise mpagarika ibyo kubabaza, ko wa mukobwa w'agakanzu korohereye cyane yahise azangwamo nk'ushaka kumpobera nyine cyangwa kuduhoberana. Uw'akajipo abasanze Derek, naho undi w'agakabutura kagufi abasanze John. Ubwo Derek yahise yinjira mu modoka yicara nyine imbere na wa mukobwa w'akajipo, na John ubwo abayinjiye mu modoka na wa mukobwa w'agakabutura kagufi cyane, maze nanjye mbona nta gisigaye uretse ubwo kwinjira nyine mu modoka tukagenda, nubwo ntarenze iyo tugiye. Njye na wa mukobwa twicaye inyuma ahantu rwose hashotorana ku bantu nyine bafite ibindi bitekerezo bihabanye cyangwa se biri kure yo kwita nyine ku rugendo barimo. Ubwo uwo mukobwa w'agakanzu yaranyegereye, ubwo amfata ikiganza arambwira ati se ko mbona ufite ubwoba? Numvise mbaye nk'usebye ndiyumanganya, nihagararaho ndamubwira ntubwoba se bw'iki? Nawe ubwo ati nose ko utari kwirekura ubwo nyine bimeze bite, ntabwo wishimye? Ubwo naramusubiza nyiri kureba imbere, mbona John na wa mukobwa w'agakabutura bari batwicaye imbere, mbona batangiye gusomana. Ubwo ngubwo nyine mu mutima birancanga. Ubwo ko twagendaga mu modoka harimo umuziki ukubita cyane, ariko umuntu uri hanze rwose ntabwo yari gushobora kumenya na gato ko mu modoka twarimo imbere harimo umudundo w'umuziki uri ku rwego rwo hejuru. Ubwo nabaye
garutse ibitekerezo ndabigarura nsanga wa mukobwa aracyari kundeba nk'utegereje nyine ko musubiza impamvu ngo mfite ubwoba ntari kwirekura. Nahise mubwira nseka niyumanganyije nti ese uku kuntu uri mwiza urabona ari inde musore rwose utakwishimira kweri? Uri mwiza rwose ndishimye pe. Ubwo nahise nyine mbona ibindi bitandukanye n'ibyo nizeraga. Umukobwa namaze kumubwira ayo magambo ubwo yahise ahaguruka, ubu yari yicaye ubwo anyicara ku bibera ndeba turebana, mbura uko mbigenza nyine ndihangana. Nibwo bwa mbere byari bimbayeho. Ubwo ngubwo abo bakobwa bose bari beza pe, bari beza cyane kubareba n'ibintu barimo n'abasore nkatwe, numvaga nge rwose biri kuncanga kuko ubwo nabonaga ari abakobwa beza bashobora kuvamo ikindi kintu cyiza icyo ba John cyangwa Derek batababonagamo. Ubwo Derek yari yaguze utuntu turi bugende turya nyine mu modoka, maze atangira kutuduhereza, ari nako nyine anyuzamo agasomana na wa mukobwa bari kumwe bicaranye imbere. Gusa nyine Derek we ntabwo yari yisanzuye cyane bitewe n'uko ari we wari utwaye imodoka, ariko nyine umurebye wabibonaga rwose ko ameze nk'umuntu watindiwe no guhagarika cyangwa se no kugera aho twari tugiye ngo nawe yisanzure cyangwa se ave mu modoka. Ubwo twarakomeje nyine tukomeza urugendo, ngiye kubona mbona twinjiye ahantu mu gipangu. Ahantu twinjiye hari ahantu hahagaze abasore b'ibigango b'imbaraga nyinshi, baba baraje bareba abo turi bo, nyine bareba ibyangombwa byacu. Mu gihe nkiri kubikura mu ipantaro ngo mbereke ibyangombwa, John yabarebye ikijisho, ubwo bahita bandeba banyereka ko ibyangombwa ndi gushaka kubereka atari ngombwa cyane, ahubwo nyine bahita batwereka nyine inzira twinjiramo ahantu mu nzu nini cyane rwose. Mu by'ukuri nubwo nari inshuti ya John ndetse na Derek, ahantu n'ubwa mbere ngiye nari mpinjiye, ubwo numvaga nyine mfite ubwoba muri nge, ariko nkiyumanga nyine kuko ntabwo nashakaga ko nyine abantu bamfata nk'umusore uri aho utazi umujyi cyangwa se utazi ibigezweho. Ubwo twarakomeje nyine twinjiyemo imbere, John yari imbere nawe wa mukobwa w'agakabutura nyine kagufi, Derek nawe amuri inyuma kumwe na wa mukobwa w'akajipo, nanjye nyine Michael mbari inyuma ncumikanya agatoki ku kandi na wa mukobwa wari wambaye agakanzu kamurekuye ariko korohereye cyane pe, korohereye wagira ngo nta kintu yambaye. Ubwo ahantu hose twanyuraga nabonaga imiryango myinshi kandi ihagazeho abasore b'imbaraga b'ibigango bambaye za masike ku maso yabo ku buryo utari kumenya ngo ni bande. Babaga bahagaze ku miryango ifunze. Ubwo aho twari turi gutambuka hari tapi nziza turi kugenda hejuru. Inzu twarimo yari ifite imitako ihebuje ubona ko ihenze rwose, ndetse n'amatara yayo kandi nari ntarigera rwose mbibona. Twakomeje imbere, ubwo ngubwo aho tunyuze hose habaga harimo amasipika menshi atanga umuziki, hari muri korodoro ndende pe, ariko nabonaga icyizere ba John bafite ndetse ubwo na Derek, nanjye ubwo nyine nkitwara nk'aho ndibo cyangwa se nk'uko nabo bari kwitwara nk'umuntu usanzwe aho rwose, nk'umuntu mwisanzura kugira nereke na wa mukobwa ko nyine ntari umuntu uri aho wa fake cyangwa se utazi ibintu nyine bigezweho. Tugeze imbere gato twahuye nyine n'abandi bakobwa bambaye amakanzu maremare beza cyane, ubona ko batandukanye n'abakobwa twari tuvanye kwa Derek. Ubwo baratwakiriye batwereka aho twicara. Ahantu twari turi hari hatatse ibintu bihenze gusa, ni ahantu buri wese yari yisanzuye, ariko hadashize n'umunota umwe b'abakobwa b'amakanzu maremare cyane bahise batuzanira masike zo kwambara nyine mu maso kugira duhishe amasura yacu. Ubwo nanjye bangezeho masike barayima ndayambara, mbona Derek na John batangiye kubyinana na ba bakobwa tuhasanze b'amakanzu maremare. Bari abakobwa batandukanye kandi beza ku rwego rwo hejuru ndetse kurusha abo twari twazanye nk'uko nabikubwiye. Ubwo nyine hashize umwanya fone yanjye ihindira mu mufuka w'ipantaro ya jogging nari nagiye nambaye, dore ko nyine yari muri mode ya vibration. Nyikuyemo mbona ni mama uri kumpamagara, ariko ndayireka sinamwitaba. Nkomeza kureba, nkomeza kwitegereza abantu bari aho. Ubwo umuziki nyine wari mwinshi cyane, amatara muri icyo cyumba kinini cyane twari turimo gihindagura, amatara amabara menshi ku rwego rwo hejuru, n'umuziki ari kudunda. Noneho ngize ngo nsohoke njye kumva icyo mama nshakira kuko yari amaze kongera kumpamagara, numva phone iri guhinda. Ndagenda ngeze ku muryango, abagabo b'ibigango barampagaritse. Maze nayo ndababaza nti kumumpagarika se ndafunzwe? Ubwo bataransubiza, wa mukobwa twari twazanye nyine w'agakanzu korohereye abaraje arambwira ati mpereza telefone yawe. Nayo ndamusubiza nti telefone yanjye se urayishakaho iki? Ubwo rwose abarandebye ari seriyeze cyane ati nibwo bwa mbere se ugeze ahangaha?
ariko n'ubwa mbere ugeze aha ko mbona ibintu byose mumeze nk'utabimenyereye. Ubwo numvise ko nivuyemo nk'inopfu kandi ntashaka nyine kugaragaza ko ibintu aho ntabimenyereye, telefone yanjye mba ndayimuhaye, ariko maze kuyimuha ndamubaza nti none se ubwo ndayibona nawe aranyegera gake gake ku gutwi kwanjye nankoraho ataho wansanze urahazi kandi humura ntacyo fone yawe iri bubi. Umukobwa twazanye yahise agenda atyo sinongeye kumubona. Ubwo numvise ibintu bikomeje kuncanga mu bwonko, numva ntazi uko mbaye, mpita njya kureba Derek wari ukiri kubyinana n'imbyino za gahoro gahoro n'umukobwa mwiza cyane bari bahagararanye. Mu gihe nkiri kugenda ngo mugereho mbanze mubaze ibiri kujya mbere, nahuye n'umukobwa w'ibirenge byiza cyane nawe wambaye ikanzu ndende nziza, mbona mpagaze iruhande, urumva narebaga hasi nyine kugira ndebe ko ntakandagira umuntu. Nubuye amaso ndebye mbona ni umukobwa mwiza cyane nari ntarigera niyumva uko mubonye, numva sinzi ukuntu mbaye. Nubura amaso ndamureba nyine ndamwitegereza, kuko nyine we nta mask yari yambaye nk'uko nge byari bimeze. Ikanzu yari yambaye yari nziza cyane, yari igiciro kinini, nubwo ntari kumenya ibara ryayo kubera nyine amatara yancangaga yihinduranya cyane mu mabara menshi cyane atandukanye, ariko narabibirebaga rwose nkabibona ko ari mwiza. Umukobwa muremure, nubwo atari muremure cyane, yari gusa yari yambaye inkweto ndende zo abasirimu bakunze kwita high heels. Ndebye mbona umukobwa mwiza uteye neza, ufite ikimero ni ewan, mbona ubwo ibyanjye natekerezaga ntabwo ariko bimeze. Ubwo umukobwa yahise anyegera cyane byihuse, arambaza ati ni wewe witwa Michael? Nanjye nti yego ni njye. Uranshaka se? Urashaka iki? Namubajije numva ibintu byose biri kubera aho nabizi rwose, ntazi iyo biva niyo bijya. Maze abarambwiye ati humura iri joro ndagufata neza kandi ndakunezeza. Ibyo numvaga nazi ibyo ndi kumva ari byo. Urumva ku muryango bari bambujije gusohoka, mama ari kumpamagara, nubwo atari yongeye kumpamagara nawe fone ntayo nari mfite. Ubwo yahise ampobera maze arambwira ati nishimiye kukumenya. Nanjye nabigenje uko ambwiye, ndanamusuhuza nti nanjye ndabyishimiye. Nabivugaga ntinyamo ukuntu, ariko nyine nkihagararaho, urumva nk'umuntu w'umusirimu. Ba Derek na ba John ubwo bari bakamejeje bo ibintu wagira ngo basanzwe babibamo. Nari mbafite uburakari bitewe n'uko ahantu bari banzanye twasohokeraga ahantu henshi hahenze hanakomeye, ariko ubwo uwo munsi nibwo nari mbonye ahantu hari ibintu nyine biteye bityo, bikoze bityo. Ubwo twarabyine mbyina na wa mukobwa nyine, buri muntu akanywa icyo ashaka. Uwo mukobwa yari mwiza cyane rwose ku buryo numvaga atamva iruhande pe, nanjye nari natangiye guhinduka. Yanyuzagamo nyine akanganiriza, yasekaga neza, nkabona ibintu ari gukora bimurimo nta gushidikanya cyangwa guhishahisha. Ubwo hashize nk'amasaha abiri turi kubyina gake gake tunywamo, ariko njye urumva nyine ntago nanywaga inzoga, nanywaga utundi tuntu gusa. We yarazinywaga ariko nkabona we ntari no gusinda. Icyumba cyari kinini rwose, twarimo nta nzoga ihendutse yari irimo, kuko na John ubwo wacuruzaga inzoga zihenze wasangaga harimo nk'eshatu gusa wasanga kwa John cyangwa mu marika yiwe yose. Izindi zose zari zihinze ku rwego rwo hejuru, nari ntarigera zindi nanazibona nge mu maso yanjye. Ubwo nari ndi kwibaza amafaranga yaba John cyangwa Derek baba batanze kugira ngo tuze aho hantu nabonaga habera ibikorwa bidasanzwe nari ntarigera mbona. Nkabyumva kabiri ko icyo giciro rwose ari akayabo k'imari kaharibukiye. Gusa nyine sinabitindagaho kuko nari mbizi ko yaba John yaba Derek nta n'umwe wari ufite ikibazo rwose cy'amafaranga. Ubwo nyine ayo masaha abiri nakubwiraga ashize, ubwo wa mukobwa yaranyegereye, aranyegera cyane rwose ku buryo imibiri ikoranaho. Ubwo arambwira ati ubu ibintu birahinduka mu kanya, igice cya mbere niba wakishimiye mbwira twigumanire no mu gice cya kabiri. Ubwo yambwiraga ibintu bijyanye n'ibice, nkumva ndi mu gicuku pe, maze bitewe n'uko nari namwishimiye uburyo nyine ari mwiza, buryo ari umukobwa muremure ariko bitari na cyane, w'imibiri yombi, uteye neza cyane kandi uganira akanaseka neza pe. Mbese nyine nanjye nta kuzuyaza nabwira nti yego tugumane. Ubwo yaramwenyuye. Ubwo nyine nyuma y'iminota nk'ibiri ambwiye atyo, narebye hirya no hino mbura John aho namubonaga, ndeba aho nahoze ndeba Derek nawe ndamubura, n'abakobwa bari kumwe bombi ndababura.
mu gihe nkiri mu rujijo wa mukobwa nakubwiye twari kumwe nawe baranyongoreye ati bugumye aho ndaje. Ubwo abaranyiyatse ubwo baragiye. Ukakimara kugenda ngo byari bibaye hafi nka saa 7 z'ijoro nyine mbona amatara yose barayazimije arazimye habaye mu kizima, ariko imiziki yo igumamo ntawe uyizimije. Ubwo abantu bari aho bose numva bari gukozanyaho ibirahure by'inzoga, babaga bari kunywa barasakuza cyane, bamwe bati wow, abandi bavuga ibindi mu ndimi zitandukanye, dore ko habaga hasohokeye nyine abanyamahanga benshi batandukanye, abakire bafite amafaranga menshi bakavuga mu ndimi zabo, bavaga mu bihugu bitandukanye. Hadaciyeho n'iminota 2 amatara yahise asubiraho, ariko yaka mu bundi buryo nyine ntari nigeze mbona kuva twahagera. Ubwo nahise mbona bakobwa bose bari bambaye ya makanzu maremare meza, baje ariko bahinduye uko bagaragaraga. Ubwo noneho ibyo ndi kubona mbona ameze nk'uri kurota. Kuri iyi nshuro nibwo nari mbonye ko ahantu ndi atari mu gihugu rwose navukiyemo. Ubwo numvise nikanze rwose bitewe nuko kubona bakobwa beza bose bambaye udukariso n'udushumi tubafasha amabere gusa, ahandi hose rwose hari hanze hagaragarira buri wese. Ubwo niko nari nyambaye ya maske. Umukobwa twari kumwe byamenye nyine ko nambaye, sinzi uko yamenyaga, kunabonaga wagira ngo ntiwamenya n'umuntu, gusa bo ntago babaga bambaye za maske. Ubwo natangiye kwibuka uko mama yambwiye mbere yuko ngeraho, nibuka ukuntu yambwiye ati Michael tebuke abashyitsi badusengere. Nibuka ba John na Derek banzanye aho hantu, ariko nkaba ntakiri kuhababona. Mbese ibitekerezo bimbana byinshi, bimbane yarara pe. Ndumirwa mu gihe nkiri kwibaza ibyo, mbona wa mukobwa nari nizeye nk'ubwiza buhebuje nawe aje yambaye byegereye uko yavutse, aza nsanga ameze nka babandi nari maze kubona binjira. Numvise mu mubiri mpindutse kubera ibyo nari ndi kubona nyine, mbese mbundi muntu rwose utari Michael abantu bari basanzwe bazi. Ubwo wa mukobwa yaraje atangira noneho kumbyinisha imbyino zidasanzwe, yanyegereye cyane, ariko nyine uburyo yari ameze noneho nanjye kubyihanganira byatangiye kumbana bike, numva ntangiye kunanirwa. Ubwo twarabyinnye muri urwo rusaku, ndamwongorera nti hari umusore witwa Derek wigeze kubona? Ubwo barambwiye ati wapi, twe ntabwo tuvuga abantu twabonye hano, nta muntu wemerewe kuvuga izina bwite ry'umuntu. Mba ndumiwe ko numvise bintangaje. Noneho ndamubaza nti none se bivuze ko na John utigeze umubona? Ubwo kwari ukumwongorera kuko harimo urusaku rwinshi turi kubyinana. Ubwo ndi gukoraho nkoze hose habaga ari ku mubiri we, kuko aho yari yambaye hari hafi ya ntaho, uretse ku mabere gusa no hasi, kandi rwose ibice byose by'umubiri biri hanze. Umukobwa nawe baransubije niba ari basore mwazanye gushaka rero aho bari ndahazi, gusa reka tubigineho gato kuko nubundi aho bari nituva hano turabanyuraho, natwe dufite aho turaba tugiye. Numvise nsubiyemo akabaraga kuko numvaga ko nyine nje ntazi uko ndi busohoke aho, kandi na telefone yanjye bari bayinyambuye ntazi aho iri. Ubwo numvise nyine ko kuba ba John bakiraho na Derek nsubiyemo akabaraga ko wenda ndi butaha amahoro. Ubwo twakomeje kubyina, ari nako umukobwa nshotora ku rwego rukabije. Yumvise nyine nawe nahindutse, abaranyongoreye ati vayo tugende nkwereka aho bagenzi bawe bari. Nta kuzuyaza naragiye, twinjira mu yindi koridoro itandukanye na ya yindi twinjiriyemo, kuko iyo koridoro twari tugiyemo yo yakaga amatara n'ubundi nkayo muri icyo cyumba kinini twari dusohotsemo, kandi muzo twari twinjiriyemo byari bitandukanye. Twaragiye mbona kuri iyo miryango hahagaze abandi basore b'ibigango, ariko noneho bo batambaye mu gatuza, bitumbuye mu gatuza, bambaye amapantaro n'imikandara ariko hejuru batambaye, batandukanye n'abo twari twanyuzeho. Abo basore nabo bari bambaye za mask, ariko mu bituza habo ntago hari hambaye, ubona hanyerera bameze nk'abisize amavuta. Mbese ibintu nari ndi kubona byari bitandukanye. Twabatambutseho abo basore, maze tugeze ku muryango umwe hahagaze umusore w'imbaraga rwose. Umukobwa nawe yaramfashe ukuboko, abarambwiye ati reba maho muri iyo apareye. Ubwo ndeba muri ako kantu kari kameze nka gafite screen ya telefone ariko nini, kari ku muryango hafi y'uwo musore yari ahagaze. Mbona icyuma kinkubise umurabyo, amaso numva arahiye. Hashize amasegonda make mbona John arafunguye ahagarara mu muryango akenyeye isume.
ubwo ibintu nari ndi kubona, ubwo wa mukobwa wambaye meze nk'uko yavutse turacyahagararanye aho ngaho amfashe ukuboko. John yahise ambwira ati genda bakwiteho, njye ndi hano ndi. Nginze ngo mubaze irindi jambo, umuryango yahise awufunga. Mbona ibintu bibwo twarakomeje na ya nkumi nyine, tugeze mu muryango nk'uwa gatandatu turutse aho John yari ari, aba arafunguye twinjiranamo, umukobwa ahita akubitaho urugi. Mu by'ukuri rwose nanjye sinari nkiri njyewe, ahubwo nyine nari nahindutse undi muntu, numva nyine nanjye nashatse, numva nkeneye uwo mukobwa, numva nyine. Ubwo muri icyo cyumba nibwo nafashe umwanya uhagije noneho wo kwitegereza umukobwa twari kumwe. Amatara yo mu cyumba twarimo yari amatara asanzwe, ari icyumba kirimo igitanda n'ibindi byiza byose nkenerwa bigaragara mu buriri buhenze, kandi rwose cyarimo isuku idasanzwe. Yari umukobwa mwiza ku buryo ibyo kumenya amazina ye nabimubajije rwose nyuma yo kuryamana nawe. Ubwo bimaze kuba nka 9:00 z'ijoro nibwo twabonye umwanya wo kubazanya amakuru. Twembi twari turyamye ku gitanda nyine turi mu mashuka, ariko nkumva ameze nk'uri kurota. Ubwo umukobwa yarambajije atuje ari guseka ati urumva wishimye? Nanjye ndeba hirya ndabwira nti yego, ntakubeshye rwose numvaga aribwo nishimye ahari wenda mu buzima bwanjye kuva nabaho. Numvaga uwo mukobwa twagumana, mbese sinari nzi ko ibyo ndi gutekereza bihabanye n'ukuri kw'ibikorwa Imana yanga, nari ndimo kwivurugutamo rwose. Ubwo yahise ansoma ku itama maze arambwira ati none se uzanyibukira kuki? Ubwo ambajije icyo kibazo nibwo nabaye nk'uhumukiwe ko burya uwo mukobwa tutazahorana, kuko numvaga njyewe niboneye marayika yanjye, ibintu byose byanshize mu mutwe, numva namukunze ku rwego rwo hejuru. Menya ko nyine ahubwo ko ari umukobwa nyine wumva ko dushobora kutazigera twongera guhura mu buzima. Nabitekerejeho nitonze, ariko mbere yo kumusubiza ndamubwira nti none se wowe witwa nde? Yabaye nk'ubabaye arambwira ati ntabwo wibuka ko iby'amazina y'abantu hano bidakora? Naramubwiye nti ubwo rero mbwiye izina ryawe nanjye nibwo nakubwira ikintu kidasanzwe nzahora nkwibukiraho nyine aho nzaba ndi hose mu buzima bwanjye. Umukobwa yumvise imbaraga mvuganye ayo magambo maze aranyegera arambwira ati okay, nta kibazo, njyewe nitwa Bella, ngaho mbwira icyo kintu. Numvise iryo zina ari ryiza, nanjye mpita mubwira nti nzahora nibuka ubwiza bw'umukobwa naryamanye nawe uyu munsi, kuko nyine nibwo bwa mbere ndyamanye n'umukobwa. Ubwo ni nabwo bwa mbere nyine nari ndyamanye n'umukobwa, numvise ibintu byambayeho nyine bidasanzwe, ariko iyo uza kundeba ntabwo wari kubimenya rwose, kuko nari umusore nyine, nari umusore w'imama, nyine umusore nyine utakekera ibyo bintu cyangwa se ubwo bwitonzi bumeze buryo. Ubwo Bella yarandebye nk'utunguye, kuko bitewe n'uko nyine yambonaga ntabwo yari kwiyumvisha ko naba ndi umusore ukiri imanzi, gusa niko byari bimeze. Bella yarambwiye ati none se ubwo ngubwo wari imanzi? Nanjye ndamusubiza nti yego. Bella yabitekerejeho akanya, mbona ari gushidikanya ku byo mubwiye, bitewe n'uko nyine navugaga mbyemeza, kagezeho abona ko nshobora kuba nari kumubeshya. Ubwo Bella nawe yambajije izina ryanjye ati nubwo bitemeye kubaza abakiriya bacu amazina bitewe nyine n'amasezerano tuba twarasinye mu kazi, ubu waretse tukabirengaho, wowe ubwo ngubwo ukambwira nyine basi izina ryawe. Nabanje gutangazwa n'ayo masezerano ari kumbwira ngo basinya, ibyo kumbwira ngo abakiriya, maze ndamubwira nti none se ni masezerano ki wasinye? Bella yabaye nk'urakaye, ubwo barambwiye ati urambwira izina ryawe cyangwa uragumana izo boro zawe? Nabonye ababaye, kandi nabonaga ari umukobwa mwiza useka neza, mpita mubwira nti oya, njye nitwa Michael, none se nawe uransubiza? Ubwo Bella yarambwiye ati oya, twari ibyo rwose birahagije, ibindi byanyicira akazi. Ubwo byari bimaze kuba nka 9:00 zishyira 10:00 z'igitondo, njye na Bella twari twararanye rwose kugeza bukeye. Ubwo twembi twarabyutse turoga, tumaze kwambara akura telefone yanjye muri tiruwari yari hafi y'igitanda mu cyumba nyine twarimo arayimpa, njyewe ntumbaze ngo yari yahageze ite, kuko naherukaga nyine niho wa mukobwa twari twaturukanye kwa Derike wari wambaye agakanzu korohereye katamufasha. Bigeze nka 11:00 nibwo Derike yarimo ampamagara ambwira aho musanga. Ubwo Bella yaramperekeza, mbona tunyuze mu yindi koridoro nayo nshya tutigeze tunyuramo, idafite aho ihuriye na za zindi ebyiri twanyuzemo mbere. Mbona duhingutse hanze aho John na Derike bari.
ubwo Bella twasezeranyeho ntwara nimero ye ya telefone turasomana bwa nyuma ansoma ku munwa neza numva sinzi uko mbaye Bella numva ndamushatse mpise mukumbura ninjira mu modoka turagenda. Ubwo ndi mu modoka nibwo narebye muri fone yanjye nsanga mama yambuze inshuro 17, mbona mushiki wanjye mbona mukuru wanjye bose mbona bambuze, mbese birancanga. Urumva umuseki nyine wari utambitse saa 11 n'iminota butangiye gucya saa 12 ziri hafi kugera. Ubwo ndebye ubutumwa nsanga mama yanyandikiye ati Michael nukuri ndahangayitse cyane, gusa Imana yo mu ijuru imbabarire ko nyine nayisezeranyije ko nawe uri buze tukarara dusengana ariko bikaba bitabaye. Mwana wanjye nizeye ko umeze neza pe, nubwo twakubuze twese twakubuze, wirinde cyane kandi ndagukunda. Derek na John bari guseka cyane bameze nk'abavuye gutsindira amafaranga ahantu wagira ni muri tombora runaka, bari guserebura cyane. Nahise mbabwira ni mwihutisha imodoka. Ubwo Derek yaratwaye angeza mu rugo, mba mvuye mu modoka mba ninjiye mu rugo. Ubwo nahise mbeshya mama mu gitondo nyine, urumva hari hakiri mu gitondo. Ubwo mbeshya mama ko Derek yari yarwaye tumujyana kwa muganga bitewe nuko telefone nari nayitaye nyine tukiri kumwirukankana ku bitaro, ko ntigeze mbona uko nayitaba kandi nkaba namurayeho ko badusezereye muri icyo gitondo. Mama yarabyemeye nyine, urumva mama yari umuntu nyine wisengera Imana, twese twarakuze urumva mu rugo basenga. Ntabwo yakomezaga ibintu gusa yarandebaga cyane ko yabaga ampangayikiye. Ariko ibyo narimo byose, inseko n'ubwiza bya Bella byakomeje kunzengereza binyaza ubwonko neza nkajya numva nshaka kubona Bella. Ni ibintu byabimbayeho bwa mbere. Bella yari umukobwa wicuruza kandi ubikora kinyamwuga, nibwo nari nabimenye ubwo nguko nyine, ntabwo nari mbizi mbere yuko igitondo kigera. Rwose nta rukundo muri we yagiraga, ahubwo nyine uko yigaragazaga ku bagabo we yabyitaga gukora akazi ke neza. Yanywaga inzoga nyinshi cyane, zibaho nizo ntazi, izo nzizo nabonaga kwa John nizo ntahabona, kandi rwose yari umukobwa w'umunyembaraga mu mutima, utarigeraga asinda ku buryo yarenzaga ku bikomere by'ubuzima bwe bwite, maze agasekera buri mugabo wese baryamanaga. Kandi ubwo umugabo akabona ko Bella bimufasheho, kumbe bwahe bwo kajya yabaga nawe ashinjagira ashira. Nubwo ibyo byose nabimenye nyuma. Ubwo hashize icyumweru, hantu nyine Derek na John bari banjyanye, nasubiyeyo njyenyine ntari kumwe na Derek cyangwa se John. Ubwo njyayo buturi nta numwe njyanye nawe kugira ngo batabimenya, njyanywe no kureba Bella kuko nyine yari yaranze kumfata kuri ya nimero yari yarampaye. Ngeze ku muryango bambwira ko nta invitation cyangwa ubutumire bwanjye bari kubona ngo mu mamashini. Ubwo babansubije hanze ntaranageramo imbere. Ubwo niba abasore nyine b'ibigango baransohoye rwose shitabona, wagira ngo aho hantu sinigeze nanahagera na wa munsi twari duhari. Nakomeje guhamagara Bella, mwandikira ubutumwa mu bihe bitandukanye, ariko rwose nta kintu na kimwe cy'igisubizo nigeze nakira. Natekereje ko wenda ngiye gusara kuko ibintu nibonagaho byari bidasanzwe, ko wasanga Bella yarambeshye nimero ye ya telefone cyangwa ko ashobora kuba yaranduze, kuko numvaga abantu bavuga ngo abantu bajya barogana, ariko nkumva nabwo ndi muzima. Ubwo muri weekend imwe ndi kumwe na Derek na John, mbabwira nimero ngo bandike muri telefone zabo, ariko icyo nari ngamije ko hari ukureba niba nimero ye cyangwa se nimero ya Bella ngira niba nabo ariyo bagira cyangwa se ari nayo nabo yabahaye. Gusa natunguye no gusanga iyo nimero yaba John cyangwa Derek nta numwe rwose uyifite. Ubwo nahise mfata umwanzuro wo kubinginga ngo dusubire hantu dushaka uburyo tuhasohokera. Ubwo hari muri weekend kwa gatanu, bansezeranya kujyayo muri weekend yari bukurikireho. Ubwo weekend yarageze, ubwo John niwe wishyuye, twemeranya ko nyine nanjye ku yindi nshuro ari nge nzishyura. Nakabari kari gahinze rwose cyane ukwako, kuko nyine kugasohokeramo utari umunyemari byari rwose kugukenesha mu minsi 2. Ubwo twaragiye kuri uwo munsi, noneho nanjye rumva nari ngiyeyo bwa gatatu, nubwo bwa kabiri ntigeze ninjiramo kuko nyine nari ntaramenya uburyo babigenza ngo binjiremo cyangwa baguha ubutumire. Ariko ubwo urumvaho nari nizeye rwose, nari ahantu menyereye nzi gahunda zose. Hari nyine abakobwa twari twaturukanye kwa Derek nk'ibisanzwe turagenda, ariko ngewe intego yanjye kwari ukongera kubona Bella cyangwa se nkabonana nawe. Nari naramubuze rwose kuri fone ukurikije igihe twatumaze tuvuyeyo.
ubwo tugezeyo nashakishije ahantu hose mbaza abandi bakobwa, uwo mbajije wese akambwira ngo ibyo ndi kumubaza ntago byemewe. Ubwo nafashe umwanzuro wo kwinjira muri amakoridoro atandukanye yose ndebe ko nakubitana na Bella, ariko ndaheba. Ubwo ndi gusohoka nakubitanye na Bella agarutse mu gice cya kabiri, hahandi nyine babaga bambaye amakariso n'amasutiye. Ubwo mba ndamufashe ni Bella. Ubwo Bella n'uburakari bwinshi yahise anyiyaka arambwira ati wa musore uri umusazi, uzi ibyo ukina nabyo cyangwa ntabyo uzi? Ndekuzwa none hase nyine, ndekuzwa nigire mu kazi. Aranyiyaka aragenda, mukurikiye mbona asanze umusaza wari hakurya hafi y'aho ba Derike bari bari kubyinira. Nabonye ko Bella yabaye undi mukobwa, mpita ngira ubwoba ko numvaga ko nyine agiye kunyakirana ubwuzu, wagiye kunyakira nk'umuntu nyine akumbuye, Michael akumbuye, twamaranye ijoro ryose hashize iminsi. Ubwo numvaga ko nyine agiye kunyakira nk'uko yari yabigenje ubwo twaherukanaga, gusa siko byagenze. Ko narategereje buracya, kuko habaga nyine hari intebe nziza z'amasofa, aho nyine abantu babaga bari kureba, babaga bicaye nyine muri icyo cyumba kinini. Ubwo nasinziriye mu ntebe rwose, kuko nyine njye nari ntegereje igitondo cyonyine kugira ngo ndebe ko nacunga Bella asohokanye na wa musaza, nanjye nkamuboneraho, kuko ubundi buryo ubwo aribwo bwose nabonaga rwose budashoboka, nakubise inzu ipfunsi hose namubuze. Ubwo mu rukerera abandi bari gutsimbura mu modoka yabo, urumva bari abakire nyine bakomeye, abantu bazwi cyane, mbese abantu bazwi byamamare, abayobozi bakomeye. Nanjye nagiye gutegereza hahandi Bella yari yansezereyeho ubwashize. Ubu ko nari negamiye ku modoka ya Derike, dore ko bo bari bataranasohoka, nabonye Bella asohokanye na wa musaza uri mu kigero rwose cy'imyaka nka 62, ufite imvi mu bwanwa, nta musatsi, afite uruhara winda. Kandi Bella we yari mu kigero rwose cy'imyaka 24, ari umukobwa muto rwose, gusa yari mwiza ku rwego ruhebuje. Ubwo ngubwo nategereje nyina ko amusezera, maze mbona aramwishimiye rwose, mbona basezeranyeho, mbona aramusomye neza neza nka kwa kundi yabikoze ubwo nanjye twararanaga ubwo yansezeraga. Numvise nkubiswe n'inkuba. Ubwo uwo musaza w'umukire nyine amaze gutsimbura imodoka ye nini cyane y'igikomerezwa yari afite, nitaye ko yararanye na wa musaza, nahise nirukanka inyuma ya Bella wari usubiye inyuma nyine atarinjira mu byumba aho ntari bubashe kongera kumubona. Ubwo namugezeho ndi kumwiruka inyuma ngenda nyomboka, mukora ku rutugu nturutse inyuma nti Bella please, mvugisha Bella please. Bella yarashidutse arahindukira ameze nk'uwikanze, abona niki. Ubwo ako kanya Bella yarahagaze ahindukije amaso, ubwo yarandebye nyine n'amaso ye yitonze ariko arakaye ku rwego rwo hejuru. Ubwo nanjye nabaga ndi kwirebera bwiza bwe, nta kindi rwose ndiho. Ubwo Bella yarambwiye ati mva rero wa musore we, ntese ntiwibuka ko ndi Michel, ndi Michael rega? Ati nushake rega, ibyo ntibindeba by'amazina yawe, ahubwo ndagusabye reka kumbangamira wa musore we. Ubwo naramubwiye nti basi mpa nimero ya nyayo mpite ntaha, kuko rwose ntabwo nzongera kumbona nkutesha umutwe. Ubwo Bella yumvise ndi kumwinginga acisha make yitonze adasakuza, maze arambwira ati ntiwambwiye ko witwa Michael? Rwose niko nitwa. Atoke rero Michael, yumva neza, njyewe ntabwo ndi umukobwa abasore babonetse bose bagenda biruka inyuma. Njyewe ndi umukobwa ukora akazi nyine nawe ureba nkora nk'uko kazi, kandi nkagakora kinyamwuga. Ntabwo ndi umukobwa w'amarangamutima nk'uko nyine wowe ubikeka, kuko imbere yanjye abagabo bose ni kimwe. Rero wikwirirwa wivunagura rwose wibeshya ko hari undi mwanya wihariye nshobora kukubonera rwose mu buzima bwanjye. Urumva neza? Va hano utahe mbere yuko mpamagaza abashinzwe umutekano bakaza hano bakagusohora nabi. Ubwo byo nabonaga, ubwo ibyo natekerezaga byose byari bihindutse. Nicara mu modoka nyine ya Derike, bugeraho nyine ba John na Derike baraza, ariko rwose ntibari bazi imvune n'agahinda nari ndi kunyuramo muri iyo minsi. Ntabwo bari bazi ko namaze kugwa mu mutego w'umushibuka witwa urukundo, kandi rwose nkarukunda umuntu utanyitayeho, yewe udashaka no kubyumva. Nabaga mfite isoni n'ikimwaro byo kugira uwo mbibwira cyangwa se nabwira inkuru yanjye, ubwo nyine nkabigumana ngashira numva uko mbyimenyera. Iminsi yari icumye, ya nimero Bella yampaye nta munsi n'umwe ntayicishagamo, igacamo ariko ntiyigera ayifata. Namaze igihe kirekire rwose nyihamagara, nkamwoherereza ubutumwa bugufi mu gitondo nkabwira nti waramutse neza, ugira igitondo cyiza Bella mwiza. Ubwo ku mugoroba nabwo ariko mbikora ntyo, ubu nkamwoherereza ubundi butumwa bugufi nkamubwira ntugire ibitotsi byiza. Rimwe na rimwe saa sita nturyoherwe kandi uhigiteho. Ubwo muri weekend naho nkabwira ntugire weekend nziza kuko uri mwiza.
mbese mbaho gutyo kandi sinigeze ndambirwa cyangwa ncika intege kubikora gutyo. Numvaga Bella mukunda, numvaga ariwe mukobwa nshaka kubona, numvaga nyine ntazi ibintu binyirukamo kandi nta wundi muntu wari ubizi. Ubucuruzi bwanjye nyine narabukomeje, nongeramo n'andi mafaranga, mbese ibintu bigenda neza, keretse umutima wanjye wonyine niwo wakomeje kuhakomerekera. Navaga mu rugo ba John na Derek ntababwiye, maze nkajya kwa kakabari nyine njyanywe no kureba byibura ko nabona Bella mu maso cyangwa nkamubona nyine n'amaso yanjye. Sinabaga nitaye ko we hari uwambona cyangwa se we yambona cyangwa atambona, kuko nari mbizi neza ko mu mutima we nyine ntacyo nari nsobanuye cyo, ndi nk'agasore kirirwa kiruka inyuma ye k'agacucu tazi ibyo karimo. Gusa nyine muri njye numvaga nshira, numva mushaka, numva nshaka kugira byinshi mubwira, numva ndatuje, numva mbese ari we buzima bwanjye. Ubwo kumubona gusa byabaga bihagije, nubwo rwose namubonanaga n'abagabo, abasore, nkabona abasaza, nkamubonana n'ingimbi, mbese n'abandi bantu bose b'ingeri zose b'igitsina gabo bari bifitiye amafaranga. Namubonaga rwose ari kubasoma, njye ngakomeza nkamureba gutyo kandi ngakomeza nkamukunda. Nari nk'umusazi, nari narabaye nk'igicucu, nari narabaye rwose umuntu uri aho wigumaniye ibintu bye ku giti cye kandi mbizi njyenyine. Ubwo umunsi umwe numvaga ngiye gucika umutima neza, bibaye nka saa 9 z'amanywa, ndi ku iduka ryanjye nandikiye Bella. Namwandikiye ubutumwa bugufi kuri telefone, kuri WhatsApp nyine, ndamubwira nti ejo saa 12 z'umugoroba nzaba ngutegereje. Mubwira venue cyangwa se nyine aho nzamutegerereza, muhana location, maze mwandikira ubutumwa burebure ndamubwira nti njyewe nzahagera saa 10 ejo kuwa gatandatu. Niba warigeze ubona basi imbaraga nshyira mu rukundo ngukunda, niba warigeze wita ku ntimba nterwa nuko ngukunda cyangwa nkabyihanganira, niba koko ujye ubona ko nakubuze, ujye ubona ko byibura ngutekereza, niba ujye ubona byibura ubutumwa nkwandikira, ku munsi w'ejo saa 12 zuzuye uzaza uhansanga. Gusa niba ibyo byose ntacyo bikubwiye, niba ibyo byose ntacyo bikwereka, cyangwa niba rwose wumva ntacyo ndi cyo mu buzima bwawe, niba wumva ntacyo ndi cy'indani muri wowe, ubwo ntabwo nzakubona mpaka nsubiye kuryama. Nzaba menye neza nanjye ko ibyo ndi mutigeze unshyigikira, ko bitigeze binagukora ku mutima, nanjye nibwo nzarekera kugutesha umutwe, ko nzahita menya ko nyine urwo nagukunze rudashoboka. Bella, ejo saa 12 zuzuye nuzaba utaraza, ni ukuri humura ntuzongera kumva imirindi yanjye ukundi, urakoze cyane. Ubwo namwoherereje nyine ubwo butumwa, ngohereza ndi gutitira, ariko ndavuga nti uko byasa kose arabusoma. Ko nyine kuri ku ifoto ye ya profile kuri WhatsApp habaga hariho akantu k'agapupe, nta muntu wabagaho, message zabo za telefone isanzwe izo noherezwa kuri WhatsApp ntabwo nabonaga niba babibonye cyangwa batabibonye, ntabwo nabimenyaga kuko ntiyigeraga ansubiza. Ubwo munsi warageze, nambaye neza, ndagenda kuri hoteli nari namubwiye. Ubwo ibintu byose byari biteguye, nari nabiteguye rwose, nabishyize ku murongo, maze ndicara ntegereza igisubizo cyanjye cya burundu kuri Bella, kandi cyagombaga gukemurwa n'igihe cy'isaha ya saa 12 zuzuye. Narategereje, ubwo hari hashize amezi hafi 5-6 gutyo, ndi kwiruka inyuma ya Bella mushyira indabo muri weekend, akazanga nkamuhamagara ntamfate, mwandikira n'ibindi byinshi, mbese numvise naranyuze mu buribwe bwinshi cyane kandi nkabikora byose kubwe. Nari ndimo kunywa African tea kuri hoteli nari ndiho, nicaye nitaruye abandi. Imbere yanjye hari intebe imwe yonyine n'ameza n'indi miteguro nari nageneye uwo munsi. Ubwo byageze nka saa 11:15, nkomeza kureba hirya, ntabwo mbona Bella, mbona nta muntu ndi kubona, mbona nta muntu unyitayeho, ariko ndakomeza ndicara kuko haburaga iminota 30 kandi rwose nari mpamaze isaha n'igice, ntabwo nari kubura kuyitegereza. Ubwo narakomeje ndategereza, ntegereje kubona Bella aza byibura akanyigaragariza ko ibyo ndimo ajya bibona. Ubwo byabaye nka saa 11:55 z'umugoroba, numva ngize ubwoba bwinshi, mbura icyo nkora, ntangira kubira icyuya mu ntoki, negeza y'icyayi nari ndi kunywa ko numvaga ntakigishaka, maze ndyama ku meza. Mu by'ukuri numvaga ntiteguye kubura Bella burundu, ariko nanone nyuma yaho byo byose nta yandi mahitamo nari mfite uretse kumwibagirwa nkamwikuramo, nashaka nkiyahura cyangwa kora ibindi, ariko sinkomeze kumugendaho
kuko nari bumenye neza ko ibyose nakoze atigeraga abiha agaciro cyangwa nabimenye. Bibaye nka saa 11:58 nibwo nabonye ko Bella burya atari buze kugera aho hantu nari mutegerereje. Ubwo neguye umutwe mbyuka nyine ku meza nari ndyamyeho neza mbura umuntu, ndeba hirya numva ko nyine ubwo ibyo namaze mu gihe cyose byose byari ubusa, ko umukobwa rwose yarabibonye ariko akabica amazi. Ubwo byageze n'iminota 59 nunamye nacitse intege nyine ngira ngo ncomore charger yanjye nari nacometseho telefone yanjye, nangiye nyine no guhaguruka ngo nitahire ntwari ndabona ibindi byose nari nateguye cyangwa nanabisiga aho ngaho nigendere. Numvise umuntu amfashe mu mugongo ari kurira cyane, mpindukiye mbona ni Bella. Bella yari ari kurira cyane, ubwo nahise mpindukira Bella ndamuhobera cyane, nawe ahita mpobera koko uko ari nako ari kurira, nanjye amarira mbunga mu maso, nanjye amarira atangira kugwa. Bella yakomeje kumpobera turatindana rwose ko nanjye numvaga ntashaka kumurekura. Ubwo abantu bari hirya nyine bari muri hoteli bose bari bari kutureba, bamwe bwagezeho birabacanga batangira no kudufotora kuko rwose iyo tubona wabonaga ari ibintu bidasanzwe, babonaga nyine ibyishimo n'amarira dufite ari ibintu batarigera hari nabo babona. Ngo Bella kuva ubwo nyansobaniriye ubuzima bwe, aransobanurira ukuntu yababajwe mu rukundo, ambwira ibintu byinshi, ambwira ukuntu yatwaye inda akiri muto agakurwa mu ishuri n'iwabo akiri segonderi kugira ngo abyare. Bella yambwiye amateka ye atuje, ibiganza bye biri mu biganza byanjye, ari nako amatama ye washokaho amarira kandi adafite n'uburyo yayahanagura. Bella yambwiye ukuntu umusore bakundanaga yamaze kumenya ko atwite, amaze kumenya ko yamuteye inda akamwihakana akigendera. Yari ari kurira nyine amarira menshi adakama n'ikiniga, ambwira ibintu byinshi, arambwira ati buriya ureba hariya baraducunga cyane, ntabwo rwose twemerewe kugira izindi gahunda tujyamo zitari izo kuryamana n'abagabo baza kutugura muri kiriya kigo buri gihe. Ubwo nanjye nari muteze amatwi rwose ambwira atuje, arakomeza arambwira ati ubwo rero njyewe maze hafi umwaka ndi hariya, kuko uriya mugabo niwe wahaye data amafaranga yo kumvuza ubwo nari ndi kubyara uwo mwana nyine wanjye, kuko rwose ubwishingizi bwacu ntabwo twagiraga. Ubwo kubera nyine gutinda kwitabwaho n'ubundi byarangiye umwana wanjye apfuye kuko yagize ikibazo nyine ubwo namubyaraga. N'ubundi nyuma yaho papa nyine yamuhaye ingwate y'inzu twabagamo kubera amafaranga yantanzeho kwa muganga, kandi ubwo nyine nta bwishyu twari bubone. Ubwo guhera icyo gihe dutangira kuyibamo tuyimukodesha. Nyuma y'imyaka 2 twishyura ubukode, papa yararwaye, ararwara cyane araremba. Ubwo amafaranga yo kwishyura inzu turayabura mu rugo kubera nyine njyewe nta kazi nari mfite. Ubwo urumva nari naravuye mu ishuri ntanasoje na segonderi neza kuko banteye inda nkiri mu mwaka nyine wa 6 aribwo nkiwutangira nkiva mu wa 5. Ubwo byabaye ngombwa ko mama na barumuna banjye nyine na gasaza kanjye twimukira twese mu nzu ntoya nyine y'icyumba na saro, nabwo kubona ubukode bwayo byari bigoye pe. Ubwo kubera ubwishingizi twari dufite butari kujyana papa hanze y'igihugu ngo nyine avurirweyo, bitewe n'ubukene mu rugo, nabwo ibyo kurya bigoye, nabwo kubera nyine papa atari kubasha nyine gukora. Ubwo igisubizo cya hafi cyabaye kumugurira imiti iva hanze kandi itakishingirwa n'ubwishingizi twari dufite. Ubwo Bella nabonye ari kurira cyane, mbona amarira yamurenze, maze negereza intebe yanjye iruhande rwe ndamufata muryamisha kanjye. Ubwo nyine sinamuciye mu ijambo, ahubwo we yakomeje kurira amarira menshi. Yarakomeje arambwira ati ubu ngubu rwose ibintu byose mu rugo byadushizeho, amasambu twari dufite byose twaragurishije, ariko mbona nta kiri kuba. Mbonye bikomeje kandi data nawe ubwo atari gukira, nashatse akazi muri uyu mujyi rwose basi kabasha kumpa na 1/2 cy'amafaranga imiti ya data igura, ndakabura ahantu hose neza. Niyo mpamvu ubona nyine nkora aka kazi k'uburaya rwose. Ntabwo ari njye nahisemo ibi bintu rwose, ahubwo ni ibihe nyine byabimmitishijemo. Gusa nyine umbabarire kuko nanjye ndagukunda pe, imbaraga zawe zose narazibonye, ibintu by'urukundo rwose ukora, ukuntu nyitangira, ukuntu uza kundeba ahantu hose mba nkubona, message unyandikira ndazibona, inshuro zose umbura ndazibona. Gusa nyine ibintu by'urukundo ntibyadukundira Michael, we mbabarira rwose. Ubwo nakoze uko nshoboye, Bella ndamucururutsa, mufasha kumva impamvu ntigeze mucira urubanza n'umunsi n'umwe. Mbese namweretse ko nyine urukundo namukunze rusumba ibikuta n'imisozi ndetse n'ibibazo by'agahinda gakomeye biduhagaze imbere
njye nawe. Ubwo namuhanaguye amarira maze Bella mucyuriwe mu rugo aho yabaga, nanjye ndataha. Iryo joro ntabwo nasinziriye, naraye ntekereza icyo nakora ngo nshyire inseko nziza izira imbereka ku isura ya Bella, kuko nabonaga ko aricyo kintu akeneye kuruta ibindi, kandi ari umukobwa mwiza cyane udakeneye agahinda, ukiri muto, udakeneye kwicuruza. Mbese nkumva nanjye niciriye urubanza, kandi nkabona ko ikintu akeneye kurusha ibindi ari ubuvuzi bwa papa we wari ufite uburwayi buturuka ku mpyiko. Iminsi yaricumye, nkomeza nyine kuvugana na Bella ariko musaba kuva mu kazi ke, kuko nabonaga nyine agahinda afite kazamuntwara nkamubura burundu, n'ibintu arimo nkabona bimwongerera ibikomere. Gusa nyine ntabwo ari ibintu byari guhita biba ako kanya. Gusa narakoze uko nshoboye, nshaka amafaranga, nkubitinze ibipfunsi, maze nyuma na nyuma Bella yaje kuva mu kazi binyuze mu iseswa ry'amasezerano nagizemo uruhare, binyuze nyine mu kwishyura amafaranga bosi we wamukoreshaga, ndetse Bella amuha n'amafaranga nyine yo kwifashisha mu gihe nkiri gushakisha icyakorwa kugira ngo papa we abe yavurwa. Bella noneho twatangiye gukundana byeruye nk'umuntu nyine unkunda nanjye mukunda. Ubwo ariko ibikomere byaba bikiri ku maso ye, anyuzamo rimwe agasubirayo, anyuzamo akavugana n'abagabo, mbese naciye mu buribwe bukomeye. Ubwo hashize amezi 3 dukundana, Bella ari kugenda abyibagirwa, agenda abyikuramo, mfata umwanya muremure ndi kumwe nawe, musohokana mwereka ibyiza, mugerageza kumushimisha. Ubwo hashize ayo mezi turi kumwe, Bella namujyanye mu rugo iwacu, mama na papa baramwishimira, ndetse n'umuryango wanjye n'inshuti zanjye rwose baratwishimira, batwereka ko badushyigikiye. Ni icyemezo gikomeye cyane nafashe, nagitekerejeho cyane ko nyine mu rugo batari bazi n'amateka ya Bella, ariko baramubonye babona ukuntu ari umwana mwiza, ari umwana ugira ikinyabupfura, ari umwana ukunda abantu, useka neza, mbese nawe ntiwari kumwanga. Ubwo nabonye amafaranga ndi kugura imiti nyine ari kuba menshi cyane, kandi atenda gukemura ikibazo cya papa wa Bella burundu, niko kwigira inama negera ba John ndetse na Derrick, ndabaganiriza ikibazo cyanjye na Bella dufite kugira ngo barebe icyo badufasha. Inshuti zanjye rwose zabanje kutanyumva neza, dore ko nka Derrick we rwose atumvaga n'uburyo nakunze Bella, yumvaga ndi nk'umusazi. Gusa ibyo byose nari nababwiye nti mundeke ndamukunda, nababwiye nti iyo nkuru ntimukayivugeho kuko nta kintu gishobora kunyangisha Bella mu buzima bwanjye, kubera nyine babonaga nyine namaramaje. Hashize iminsi babonye ko nsigaye nyine mba mu gahinda, bahitamo kunyakira nyine, maze baranshyigikira, nabo bumva ko mfite ikibazo kandi cyumvikana gituruka ku mutima wanjye. Ubwo imiryango yacu ntabwo rwose kwitiranya ngo turebe ko twabona amafaranga yo kuvuza umusaza, ntabwo rwose byari ikibazo gikomeye cyane. Ubwo Derrick yabwiye papa we nyine ikibazo mfite, ndetse na John bwira iwabo. Gusa John nawe ubwe yari yifite kuko business ze zari zimaze gutera imbere cyane rwose. Ubwo nanjye nabwiye papa na mama, mbona baranyumvise bose, maze ndishima cyane, mbibwira Bella. Bella arishima, icyo gihe arampobera, dore ko icyo rwose nakoraga cyose yagiraga amarira aba hafi, agahita arira ngo nkaguhoreza. Nyine Bella numvaga nshaka ikimushimisha, numvaga ntashaka kumubura. Imiryango yose yashyize hamwe, papa Bella birangira ajyanywe hanze, ajyana na musaza wa Bella, kuko nyine bari bapimye basanga kumuha impyiko nshya ari we byakunda. Ubwo baragiye, ariko tuvugana isaha ku yindi. Hashize amezi 4 n'igice, papa wa Bella yaragarutse mu gihugu ari muzima, ari kumwe na musaza wa Bella. Ubwo ibisigaye akitabwaho n'ibitaro bisanzwe by'imbere mu gihugu. Ubwo twagiye kubakira ku kibuga cy'indege nyine umunsi baza, ari umuryango wa Bella, umuryango wa John, umuryango wa Derrick, ndetse n'umuryango wanjye wose, twese turi kumwe na Bella tumushyigikiye, ari kumwe na mama we ndetse na murumuna we. Bella kuva twamenyana nibwo rwose nari mbonye yishimye bimuvuye ku mutima, yarampobeye, turahoberana ku kibuga cy'indege nyine. Amaze guhobera papa we na musaza we, yarampobeye, ararira amarira nk'ayo yarize umunsi duhura, ubwo twari kuri hoteli mubwira ko ngewe mukunda bizira uburyarya. Twavuye aho ngaho ku kibuga cy'indege, hashize iminsi twitegura ubukwe, dutumira inshuti, ko Bella nyine yari yaramaze kwakira agakiza, yarabatijwe. Mama asigaye amusengera, ari inshuti ya mama na papa za mu rugo, mbese baramwakiriye, yarabaye undi Bella utandukanye n'uwo twari tuzi. Nyuma y'amezi 3 ubukwe bwarabaye, njye na Bella
turashyingirwa imbere y'amategeko, turashyingirwa imbere y'Imana mu rusengero neza neza, abantu bose barishima, nanjye njye numvaga ntariho. Ubwo papa we yari amaze imyaka hafi 3 aryamye, ariko mu bukwe bwacu yari arimo kubyina rwose yishimye cyane kuko yari yarakize burundu. Ubwo tumaze umwaka Bella yaje kumbyarira imfura y'umuhungu, ibyishimo byacu birakomeza, ibirori byacu biraba, umwana wacu turamwishimira, imiryango iraterana, nanjye nakomeje ubucuruzi, Bella nawe atangira kwinjira mu gakiza cyane ndetse no kundusha. Hashize imyaka 3 Bella arongera agira gutya, tubyara na kariya gahungu reba ateruye hariya, rwose buriya karuzuza imyaka 2 mu mezi ari imbere. Ubu nyine turi gusaba Imana ngo izaduhe umugisha wayo, tubyara umwana w'umukobwa, icyubahiro gikomeze kibi cyayo. Ubu Bella asigaye ari umubwiriza butumwa. Ubuhamya bwacu njye na Bella pe bwahinduye imitima y'abantu benshi. Yari imenetse kumva umuntu wari indaya yicuruza ku muhanda akundana n'umusore nkanjye wari umuntu uraho nyine wo mu bantu basenga, ariko inshuti zanjye nyine nyuzamo nanjye nkaba nkazo, mbese ndi umuntu nyine ugaragara uko ntari narakuze. Njye nahuye na Bella ndi umuntu w'imanzi, Bella yari indaya urabyumva, mbese ni ubuhamya bwakuye abantu benshi urabyumva, mu buzima bumwe bubashyira mu bundi. Ni ubuhamya bw'ukuri kandi inkuru kwayo yerekana imbaraga z'Imana, kandi ko nyine ntaho mu by'ukuri Imana itakura umuntu. N'ubundi rero ntibaguhera kandi gasoda winywere, kuko nyine wanteze amatwi wanyumvise. Ubwo nanjye byaho byo mu tubari bikina biherutse ubwo muri iyo myaka nyine ishize, gusa nahakuye umugore nkunda kandi unkunda, tukarerana abana bacu beza 2. Buriya rwose asigaye atwara imodoka Bella ureba hariya, kuko buriya rwose tuzana hano niwe waje adutwaye. Umugore wanjye Bella ni umugore wubaha Imana cyane, niba uri ingaragu rwose uzagira umugore nkawe. Nuko inkuru nyine yacu yarangiye, wakoze rwose kunyihanganira. Ubwo rero tukiraho naragira n'icyo nsubiza Michael wari umaze kunganira inkuru yiwe n'umugore we nyine nziza cyane, nanjye yankoze ku mutima, ari nayo mpamvu nifuje kwibasangiza uyu munsi. Umugore we yaraje, tubona duhagaze iruhande, duhagaze hejuru. Ubwo mbonye ukuntu turi hejuru nanjye twashidutse tumureba, twahise twiyumanganya njye na Michael, maze abarambwiye ati ubwo se uri kugira ngo ngire ngo Papa Derrick nta kintu nyine yigeze akubwira ko ndeba mwuzuye cyane mwabaye inshuti? Gusa Papa Derrick uri umuntu mwiza uzi kurema inshuti, aho se noneho ubu wamubwiye ibintu byose rero. Umva nanjye nkubwire rata, umugabo wanjye rwose ibintu yakubwiye, kuko inkuru yanjye ndakeka nta kindi mwamuri kuvuga niyo, dore ko abibwira abantu bose, gusa nyine ni ubuhamya buhindura. Umugabo wanjye yankunze ndi indaya yicuruza, none ubu rwose ndi umuvugabutumwa kubera Imana yonyine, kandi Imana yarakoze. Umugabo wanjye ni umugabo nakunze kandi nishimira Imana, kandi izamundindane n'abana bacu kuko ndamukunda cyane. Ndagukunda cyane Michael. Ubwo Michael nawe barahoberanye, mbona uwo Bella ararize, mbona rwose Michael nawe aramubwiye ati nawe ndagukunda. Ubwo twarasetse twese nyine bamaze kurekurana. Michael abarambwiye ati ubu rero imfura yanjye yitwa Derrick, naho ubuheta bwanjye yitwa John. Mu by'ukuri ntabwo nashaka rwose kwibagirwa n'akanya gato n'umunota umwe inshuti zanjye, kandi umunsi ku wundi ubu ngubu John ndetse na Derrick bampora iruhande. Nubwo nyine na ba John na Derrick ba onkere b'abana banjye nabo baracyahari, ni inshuti zanjye n'ubu rwose. Imana yarabikoze, yaduhaye byose twifuzaga. Icyo dusabwa ni ukuyubaha, tukayikorera, tugakunda abantu, kandi tugakorera ijuru. Nuko rero inkuru yacu yarangiye, wakoze kudukurikira. Nuko inkuru ya Michael ndetse na Bella yarangiye. Ni inkuru nziza, ni inkuru nifuje kugusangiza. Wakoze rero niba wadukurikiye. Nge nitwa Tiyunsanze. Inkuru nuko yagenze. Mwakoze gukurikira. Kora subscribe, kanda like, kora share, maze